Barabaje ati: "Si uyu ni umugabo?" Baravuga ngo yego, ari kumwiyegereza, yambaye ya myambarire ye musanzwe muzi. Ikindi, imisatsi afite right now, aka kanya tuvugana kuri video yabo ya nyuma, ni nayo misatsi afite kuri iriya video ari kumwe na Sabe. Ikindi, bari bonyine, Sabe avunika. Kandi ikindi, biravugwa yuko iyi video yafashwe cyangwa se yafashwe n'umuntu wari uri kumwe n'umugore wa Sabe, bajya kubafata n'ubundi nk'uko babafashe no ku nshuro ya mbere, igihe Clara TV Show yabivugaga, abantu bakamutera amabuye. So rero iyi video ndaza kubibacishiriza muyirebe, kuko ishano ryacitse umurizo. Ariko iyi minsi What's up, what's up, what's up, guys? How are you doing? Hi, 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 hi. Mumeze mute, mumeze mute? Nanjye meze neza. Mbanje kubasuhuza aho muhereye mwese, mbifuza amahoro y'Imana kubuza abane namwe. Nitwa Yvonne Mugabo. So uyu munsi nagarutse mu myambaro y'abamama. Yaba byakunda ngahagarara mukambona, ariko still nicaye mu modoka nk'ibisanzwe, nari mvuye gusenga. Yes, uyu munsi ni ku Isabato. Happy Sabbath, everyone. Isabato nziza kuri buri muntu wese, cyane cyane abayemera cyangwa se abayiruhuka, abayizera. So uyu munsi ya ndi kwisetsa setsa. Anyway, nizere ko mumeze neza mwese. Abatameze neza mwihangane, abameze neza muhaguruke mujye gushaka amafaranga, mujye gukora mushake ubuzima. Amafaranga ni ubuzima. Udafite amafaranga nyine hari ibintu byinshi bitaba bigenda neza, ariko kuba ufite amafaranga, it's okay nyine. Tumwe na tumwe tugenda duhura ni uko hari abantu babona amafaranga bakitwara nabi, bakica amarecord yabo, ugasanga nk'umuntu ugahita nk'umugabo w'imfura, cyangwa se umugore tukaba tumuzi nk'umugore w'imfura, ugasanga umugore byanze yabineyemo. So uyu munsi mbazaniye inkuru ya nyayo, mbazaniye inkuru ya nyayo ku rukundo ruri hagati ya Sabe na Ngwino Ndebe. Thank you, Blessing. Mbazaniye inkuru ya nyayo, videwo igaragara Ngwino Ndebe bamubaza bati: "Uyu ni umugabo wawe?" Akavuga akikiriza ngo yego. Mwese murabizi ko ari nka yego cyangwa se yes. So videwo muraje muyirebe. Iyi videwo isohotse nyuma y'uko Sabe avuze yuko arwaye, yakomeretse, nako yavunitse. We yavuze ko arwaye, abantu batari ko yavunitse. Bigenda bikura, aba Jo Twins bahagarika gukora videwo igihe kirekire kingana hafi n'iminsi Sabe n'ubundi Dore abasore ari gukora. baraje. Ikindi, murabizi, Ngwino Ndebe yambaye impeta nshyashya. Noneho igikurikiyeho, barabaje ati: "Si uyu ni umugabo?" Baravuga ngo yego, ari kumwiyegereza, yambaye ya myambarire ye musanzwe muzi. Ikindi, imisatsi afite right Dore now, abasore baraje we. aka kanya Itaraboneka. yabo ya nyuma, niyo misatsi afite kuri iriya videwo ari kumwe na Sabe. Ikindi, bari bonyine, Sabe avunika. Kandi ikindi, biravugwa yuko iyi videwo yafashwe cyangwa se yafashwe n'umuntu wari uri kumwe n'umugore wa Sabe, bajya kubafata n'ubundi nk'uko babafashe no ku nshuro ya mbere, igihe Clara TV Show yabivugaga, abantu bakamutera amabuye. So rero iyi videwo ndaza kubacishiriza muyirebe, kuko ishano ryacitse umurizo. Bategereza. Oya, tubitegereze ahantu hatari. Reka fa. Ariko iyi minsi yabaye miki. Iyi minsi imeze nabi, iyi minsi imeze nabi. Ntabwo nzi ibintu biri kuba, ntabwo nzi ukuntu abantu bari kwivamo buri masegonda 10. Ngaho amafoto y'abiyambitse ubusa ari kugaragara, ngaho ay'abakobwa batinganya ari kuza, ngaho ay'abandi twari tutari tuzi nabo. Bamwe na bamwe b'abanyamakuru n'abakobwa b'abasirimu barimo n'abamiss ziri kuza. Sha, iyi minsi yabaye iki? Ukwezi ko kudasanzwe, ukwezi kwa cyenda ko ndikora kuri kuzana ibintu bidasanzwe. Ni iki cyabaye? Ni iki tutari tuzi? Ni iki kiri kuba? Sha, ni ukuri pe, iyi minsi yantangaje, iminsi ngiye iri kunkanga, ndabona isi yageze ku ndunduro. Karara arabivuze, mumuteye amabuye, muramututse, mumwisa ikigoryi, abenshi muramwanga, abenshi muramutinya. Komera. Abenshi muramutinya, abenshi muramwanga, abenshi mumwita amazina, muvuga ko ngo ari agakungu, ari ishyari yagize, bla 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 bla. None reba, Saba afite umugore twese tuzi, afite n'umwana. Uriya mugore nawe afite umugabo yasanye ku Isimbi TV bwa mbere, arahari, iyo video iriho, akagira n'abana babiri, uwitwa Precious n'uwitwa Rwema, I think. None barabafashe, umugore ari kwemeza ati: "Ni umugabo wanjye." Si mubirebye? Yes. None izo operasiyo hariya ngo iminsi y'umujura ni ingahe? 40. Iminsi y'ijana ni 40. So rero ntabwo turi buze nyine wenda kubishima hejuru, bla bla bla, wenda ngo tuvuge ko twishimiye ko Sabe yaba yavunitse. No, ntabwo tuvuge ko twishimiye yuko ngo Ndebe yaba yarasenye urugo rwe. No, ahubwo twishimishijwe n'uko ibintu Karara yavuze byagaragaye nk'ukuri, cyangwa se ukuri kwabyo kwagiye hanze, avuga ko afite video, abantu babihakana. None gusa amakuru nakuruye, ntabwo iriya video ari iya mbere kuri iyo Karara yavuze, ahubwo ni iya kabiri, ari nayo yagaragayemo ko Sabe nyine yavunitse, ubu ngubu ararwaye. Iya mbere bavuze ko babafashe umwe bakanarwana bakarwana. So iya kabiri yo noneho ivuga ko yes, yavunitse, arwaye, none ari nayo babafashe n'ubundi banari kumwe wa babiri. Ntabwo impanga ya Ngwino Ndebe yari ihari, ariyo Mpinga Nzima. Nta wundi muntu wari uhari, nta bakamera bane bari bahari, kandi yari ahantu ntabwo hagaragara nk'ahantu asanzwe akora amavideo. So iriya ni indi video isohotse, ariko uko biri kose ni nk'Imana yavuze iti: "Reka nze tubafatire noneho mu cyuho, ukuri kujye hanze." Ya none reba, show itwizaniye amaso ku maso, show iraje amaso ku maso, nta muntu ikomerekeje, nta muntu ihutaje, ukuri gusa kujya hanze. So, none se mureke mbabaze, ko Mpinga Nzima, ko Ngwino nde ya, ko Mpinga Nzima, ko Ngwino Ndebe yari amaze iminsi yambaye impeta nshyashya, kandi yitura mutipe ngo uncle, akaba mu kanya avuze ko ari we mugabo we, yari amaze iminsi amwita uncle, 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 buri kantu kose uncle, none yaba bafitanye ubukwe cyangwa se bwarabaye tukaba tutabizi? Ese Sabe yaba yaratandukanye n'umugore we burundu? Kuko umugore bigaragara ko asigaye aba muri Canada. Niba koko baratandukanye, akaba yarabanye n'uriya, izo update muragenda muzibona bukeya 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 bukeye. Andi makuru yongera kuri aya muragenda muyabona, kuko nkuko nabibabwiye, njye ntuye Dallas, Texas, ariko amakuru araza akansanga, amakuru aranyizanira. Ntabwo ngiye ntuye i Kigali, nta nubwo nzi ibintu bibera Kigali, ariko ibyinshi menya nibiba byaje bikansanga hano nicariye. So rero ukeneye update, mugume hafi hafi hafi, mugume hafi, murebe ukuntu tugiye kubota agakava, murebe ukuntu tugiye kumenya amakuru menshi tutapanze, tutiteguye, kubera ko njye nta kintu nshinjwa, kubera ko ibintu byanyizaniye. Gusa iyi nkuru ndabizi iraza kuzana update nyinshi cyane, nyinshi cyane. None guys, nandikeho ngo iki kuri title? Nandikeho ngo Sabe bamufatanya na Ngwino Ndebe bari gusambana, bahita bagwa hasi? Nandikeho ngo umugore wa Sabe yahitanye Sabe amufatanya na Ngwino Ndebe? Nandikeho se ngo Sabe yaravunitse, akandi hantu yavunikiye Ngwino Ndebe yarahari? Mugume hafi yanjye, mugume hafi yanjye, ubundi tubahe show. Mugume hafi yanjye, tubahe amakuru yizewe. Ngewe meze neza. I'm doing alright, I'm doing alright, I'm doing alright, I'm doing alright, I'm doing alright. Ariko inkuru zigiye kuza noneho sasa nabyaye n'abantu bose batubwiraga byagiye biba tukabihakana, byerekeranywe n'ibintu abantu bamwe muri abo bombi bajyaga bakorera. Bitwaje yuko bo bagafashe, bitwaje yuko bo ari abantu beza ku masura, bitwaje yuko bo bafite amataye meza. Turaje tubote, turaje tubote. Gusa ukuri kuriho ko umugore arivugiye ati, baramubajije ati: "Se wowe uri iki?" Ese we yitwa nde? Se we yitwa nde? Araceceka. None se wowe uri iki? Uri umugore we? Ati: Yego cyangwa yes, byose ni kimwe." So wowe uri kubihakana, komeza ugume hano. Ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza. Update zindi murazisanga hano kuri Mugabo TV Show. Niba mushyashya hano, kora subscribe, like, share, comment, ubundi tubane gatanu kuri gatanu. I love you so much, bye.